nkuko muri iki kiganiro cyacu tugiye kuvugana kubivugana kubirebana siyamu igisibo ariko murabizi uko igisibo cyakorwaga iyo warebaga abantu wasangaga masha Allah imani zibuzuye hose ariko muri ibi bihe byacu tubamo bya nyuma yambibwira abantu akenshi muzarebe ninde wibwiriza muri uku kwezi kwa shahari Ramadan ariko kwezi Rasul sallallahu alayhi wa sallam yajyaga akora ibyiza byinshi yajyaga akora ibyiza byinshi muri uku kwezi kwa shahari Ramadan bavuga ko Rasul sallallahu alayhi wa sallam ibyiza byinshi yabikoraga muri uku kwezi kwa shahari Ramadan ubu hashobora kuba hari abavandimwe bacu batazi naho bari bujye gufutu mu gihe sinavuga ngo ni mu gihe cyashize yego cyarashize ariko nacyo tugomba kukigarura haraga umuco w'abantu gusabana ni bande bakidandura hanze ye nange sinivanyemo ni bande tukidandura hanze umuntu akaza agasanga ifutari barayirira hamwe ni bande baraharira barahari ko mutansubiza ntabwo ari muri kutuba ngo muratinya kuvuga apana ntabwo bihari none ni ukubera iki ibiryo turabishyikira tukagenda tukabirya buturi wallahi umuntu nubu ngubu iyo tuje muzarebe iyo tuje gusari salatu al-maghrib bigenda bite iyo urangije assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hari umuntu hari udafite aho kugira ngo afuturire tugira gutya agasigara akibona ahagaze hari niyo usohoka kugenda ntabwo wifuza umuntu uguha assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh uravuga uti uyu nguyu ataza akanyomeka asinfati ewa ntamwikiriza akaza akangurikirana agafutari kanjye nari nitekeye inuza yari inusu ataza kugira ngo ayintereho mu gihe cyo Rasul sallallahu alayhi wa sallama yatubwiraga ko ni igihe tugomba kubonamo baraka muri uku kwezi kwa Ramadhani baraka turayibuzwa n'iki imigisha turayibuzwa n'iki no mu bintu turya tubona abantu turahuba muzi guhuba umuntu akaba afite ariko yanabirya akabihumamo aba basaza bari aha ngaha ntabwo bari batunze ntabwo bari bafite ubutunzi buhebuje la ariko bari bafite iki bari bafite al-iman kwemera bazi icyo bashaka bazi icyo bagamije bavuga bati uku kwezi ni ukwezi ko kubonamo umusaruro kuko Rasul sallallahu alayhi wa sallam atubwira ko buri muislam ari tayari kuzajya muri aljanna illa man aba keretse uzabyanga uwo nguwo ni utazinjira muri aljanna ese twebwe twaba tubikunze kujya muri aljanna kubera iki uwo muco wacu utagaruka ninde wibwiriza hano ushobora kuzana iseri ry'igitoki ushobora kuzana kaji ushobora kuzana ikindi kintu akavuga ushobora kuzana itenda ahuye nazo akavuga ati imbere y'abantu kugira ngo bajye gusari salati al-maghrib ndabanza kugira ngo mfuturishe abantu kuko Rasul sallallahu alayhi wa sallam yaratubwiye ngo uzasiburutse umuntu akamufuturisha azabona ibihembo by'uwo yongere afate n'ibye kandi nta kintu agabanijeho ageza havuga ati kabone niyo yamuha yajaga kujaga amazi mu kintu cyari kirimo amazi akamuha akanywa izo sababu turazikorera ntazo dukorera turi aho ngaho gusa
Ramadhan nubwo tuvuga ngo ni igisibo ariko nanone ni inyifato ni mu mico yacu uko tugomba kwifata uko tugomba kubana na bagenzi bacu iyo tugaruye umuco umwana nk'uyu mubona umusore nk'uyu mubona umaze kwinjira idini icyo gihe hari cyo ritanga muri societe niko ubwisilamu bwakoraga niko ubwisilamu bukwiriye gukora niko abayisilamu bakwiriye kubaho na mwisilamu ukwiriye kubaho ari nyakamwe ngo uzinjire mu nzu yawe wumve byose ko birangiye Aisha radhiyallahu anha intumwa imaze kuvuga ko hari igihe bizagera umuntu arye byinshi ntahage Rasul Aisha arabaza ati ya Rasulullah bizaba bitewe n'iki n'ikiye kibazo aramubwira ati yonza Allahu fihi albaraka Allah subhanahu wa ta'ala ibyo biryo barya azabikuramo umugisha turye ibiro 10 ubu ufite umufuka w'umuceri mu nzu nihagira umuntu ukubaza unawurgeye wumve ntacyo kumariye kubera ko nta baraka mu gihe cyo aba barahangaha ikiro kimwe cyasangiraga abantu 10 cyasangiraga abantu 20 kandi bose barahagaga ariko twebwe ntabwo duhaga kubera iki nta baraka nta ya migisha ya nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala irimo yaba mu gute n'abanyarwanda baravuga ngo amata agira iki amata agira gitereka niba imani zaratuvuyemo bigasiga tugasigara tumeze nk'ibishushungwe tukaza tugasiba ariko tutazi icyo turimo gukora kuko iyi ni sizeni nkuko mwumvaga umuntu ahinga ikawa byageza mu kwezi kwa gatandatu igihe cyo basaruraga aziko azeze ikigunira indibati y'ikawa akagenda aziko ari bubonemo amafaranga ahagije yatangiraga gupanga gahunda ze hakiri kare yumva ko agomba kuzamupanga n'umunyu isabune n'ikindi cyose natwe rero iyi ni season ni igihe kitajya kiboneka ku yandi madini ntago iki gihe kiba mwanyereka idini rifunga iminsi 30 abadan naryo keretse iri dini rya Islam mwanyereka idini ryashyizeho gahunda umuntu aryidaka izisaha umuntu afuturiza isaha umuntu agomba kuba ateye atya la naryo ariko ku kwezi twagushyiriweho ni nk'impano ya nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala zawadi impano Allah subhanahu wa ta'ala yaduhaye kugira ngo mu minsi yose niba rusanzwe ukubara ariko kandi nibigere iki gihe ushyira ubwenge ku gihe wibaze ukore ibyiza uve mu bibi uku kwezi nikuzagusige amoya mu maboko ninde wifuza kugira ngo nk'iki gihe cyo dufite tubonye ahazahamagarwa imbere ya nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ajya kumubarira akabura azahera ninde turaho ngaho tumeze nk'iki tumeze nk'umuntu aragenda ubu ni nk'aho twaba turya kuri za credit gusa ntacyo twizigamiye ntacyo dufite tuzakigira ryari tuzakigira ubu ngubu
Allah subhanahu wa ta'ala niba yaremereye abagaragu be ko azabatuburira ibihembo muri uku kwezi kwa cha Ramadan ni ukubera iki tutapiganwa faliyatana fasil mutanafisuna abakora ipiganwa nibapiganwe mu byiza muri iki gihe cya cha Ramadan urasibye hari umuntu ejo bundi bagitangaza abatukwezi kwabonetse yibaza ko agiye gusiba kimwe natwe ariko mukanya duhita duhabwa inkuru bavuga batuvuga tuti inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ntabwo yarabyanze kugira ngo afatanye nabandi none wowe ubonye ayo mahirwe ubonye ako kanya kubera iki tutagakoresha uko bikwiriye ntabwo Ramadhani tuzajya ntabwo tugomba kwisiba ntabwo dushobora kuko ntawe twifotoza imbere ye ntawe twifotoza imbere uwo turi imbere ye ni nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ibyo dukora byose niwe tubikorera murebe uko mwicaye ahangaha mu musigiti hari agahimbaza musiki mwahawe karahari kubera iki twaje ahangaha twaje gutaramira Allah subhanahu wa ta'ala twicaye ahangaha kugira ngo twumve inyigisho kugira ngo imitima yacu isubire mu gitereko abantu turakubara buri munsi kubera no gukubara hari n'uwo baza bakabwira bati ukwezi kwa Ramadhani kwabonetse kuratangiye ati akumva aguye muri koma kubera iki kubera ko ntago byari bimurimo bavandimwe b'Islam tugombe tugandukire nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala dukore tutikoresheje muri uku kwezi kwa siyamu kwigomwa aha niho Islam ikomereye mwabwiriwe mwirije inzara hari n'uwabuze n'igikoroto kijana cyo kugira ngo abe yagurira indazi niba ariko rigura simbizi ninde w'umugabo unaniwe kwinjira mu nzu ye akagenda akabitapfuna yarangiza akaza yihanagura iminwa akajya mu bandi uko bavuga bati turasige nawe akavuga ati ndasige ninde ariko ibyo dukora byose mujye mumenya ko ari ibintu dukorera Allah subhanahu wa ta'ala niho Islam ikomere kubona ufunga kubona ujya gutawaza uvu wawe wagira gutya wakwangirika kubera impamvu runaka ukongera ugasubira ugatawaza ukaza mu musigiti nta muntu wabonye uri bukugendeho ngo aza kubaze ngo ya fulani ngo kubera iki urimo gusara udafite wuzu murumvira idini ridakomeye murumva tudafitanye igihango na nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala ni ikintu gikomeye cyane kubera izo mpamvu muri uku kwezi kwa Shahr Ramadan tuvuga ko ni ukwezi kwa siyamu kw'igisibo ni ukwezi kuhe ni ukwezi kwa Quran ni ukwezi kwa Badru intumwa yagizemo intsinzi ni ukwezi kwa Kadri ni ukwezi tubonamo Lailatul Qadri ibyo nta handi tukwiri tubibona usibye muri uku kwezi kwa Ramadan honyine gusa ahandi ni ukwezi kutoroshye ubu mbajije buri muntu hano ntiwumva usibye mu buryo ki yambwira ko asibye mu buhe buryo dusibye mu buhe buryo ntawamfashe ninde wamfashe nababwiye ntabwo ari khutuba niyo bavuga ngo uzavuga muri khutuba ngo azaba abuze n'uza ijuma apana hano ni wahabu ninde niki ugomba gusiba niba usiba ibyo tugomba kubimenya kuko ni ibintu by'ingenzi by'ibanze
twumva gusiba kurya gusa no kunywa nibyo byonyine twumva nta wamfasha ara muri aba basore bagifite wenda memoire yibuka vuba nawe na ye indayo irasibye ntacyo wakizemo birarangiye byarangiye sallu ala nabi allahumma salli wa sallim alayhi birarangiye niki kindi mwumva niki kindi niki eh niki munam na ati nugusiba ukareka halali na haram innal halali bayin wal haramu bayin halali irukwa irazwe na haramu nayo irazwe turangiriye aho ngaho gusa naho turangiriye ra eh naam naam ati nukugenderera abavandimwe bawe ukabasaba imbabazi ugasura abagiye kwa muganga na ukabasha eh ariko ndasaba ntiyagire ugenda aragenda ariko ambaze kunsubiriza ikibazo ndamugarura naam naam kureka kubonana n'uwo mwashakanye biri mu bigize intuza igise ibyo nibyo tugomba naam ibindi ni ibihe naam kwiyegereza imana kutagira eh kutagira eh ntabwo nabyumvise neza ariko ntacyo ndiburize kubigaruka naam ongera no gusoma Qur'ani ye ariko reka mbafashe ikintu cya mbere twavuze ko inda yawe igize gute nta kintu yinjizamo hari cyo winjizamo eh nta cyo winjizamo ikindi kigomba gusiba icyo ikindi kigomba gusiba ni inda yo nyine gusasa naam imibonano naam ubuse uwababwira ngo amaso yawe ntabwo asibye eh na amaso yacu agomba kugira gute amaso yacu agomba gusiba mu biki tugahumiriza ntiturebe na reka duhumirize tuvuge ko dusibye naam ati nukureba ibiri halali ibiri haramu ntubirebe naam umuvandimwe akoze neza iki naam eh umunwa ntitwari twawugeraho turacyari ku maso kubera iki twawugeraho kandi naho ngaho twari twagombaga kugira ngo tuhakorere nawe ubucukumbuzi naam amaso eh hari ukureba ibintu bitagufitiye iki bitagufitiye akamaro ubu ugiye kuri televiziyo ukajya mu bintu by'amaporno ukajya kureba ubwo wavuga ko uri mu gisibo wavuga ko uri mu gisibo na hariwe zikani ikindi niki niba hari ntuza ndavuga abasore ariko n'abasaza nabo nuko nguko muri iki gihe ibintu ni cangacanga hanyuzeho abakobwa bigosora hari ukajya ugira gutyo ukica ijisho ukarebayo ibyo mwumva nabyo birimo injyana mu kwezi kwa Sharamagwana ubundi ijisho niryo ribanza kugira gute niryo riba ni rukuruzi niryo ribanza kugira gute niryo ribanza kudukururira ibibi iyo warikoresheje mu nzira mbi igisibo cyawe gishobora kugira gute gishobora kwangirika
ikindi niki nubwo aho ngaho tutari twahavacya ikindi niki munyibutse vuba munyibutse munyibutse nam hariwe numvise abwira ngo niki nam na umunwa umunwa dusiba mu biki bavandimwe bayisira ibi bintu tuvuga ni ibintu by'ingenzi kuko niba utabifite ni ukuvuga ko isomo yawe ni ukuvuga ko isa nkaho ari ntayo umunwa nam ni nk'ibiki d'urugero kuvuga kuvuga amagambo meza ese kuvuga amagambo meza ubwo byaza mu bintu bibujijwe uwavuga nabi uwavuga neza bikaba bibujijwe nam aha aravuga kuvuga avuga uvuga bagenzi bawe kuko rasul aratubwira ngo man lam yada qawla zur wal amal bi falaysa lahu lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu ngo umuntu utaretse kuvuga amagambo y'iki yamahomvu guhimbira mugenzi wawe umuhimbira ukoresheje akanwa kawe niki n'ururimi rwawe al-ghiba kugenda ugataka umuntu uko atameze usanga isomo yacu yangirika kuburyo tutagize gute kuburyo tutazi uhagarara hariya ukavuga utari ko uzikana ko ibintu byo yiri wakora wowe uba wumva ko ngo ni imisingo niko abantu bavuga ngo ni imisingo arimo gutera ariko burya ntabwo ari umusingo kuko kumutaka umuvugaho ibibi kabone niyo byaba bimuriko nta mpamvu ufite yo kugira ngo uvuge umuntu nicyo gituma rasul atubwira ngo uwo muntu niba adashoboye kureka ibyo ngibyo avabali yafata ibiryo bye akagira gute akirira twibuke ko ku gihe cy'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yazaniwe abategarugori babiri bavugaga mugenzi wabo wa gatatu hanyuma noneho baza kubwira rasul batariko nyirakanaka arasari mashallah ari muri tahajudi nawafili zose suna zose azirimo ariko yirirwa agira gute abategarugori sibo bavuga ngo bujajwa kujajwa avuga abandi bibariho n'ibitabariho Rasul sallallahu alayhi wa sallam yarabahamagaje baraza bagera imbere ye arababwira baricara arababwira ati baruke mwumve ntitukumve ibintu ngo tujye tubifata ko ari ibintu byoroshye ubundi no mu Kinyarwanda uburozi babigenza gute abaganga babigenza gute uburozi na barabutongera none si umenye ko bakuroze ukajya kwa muganga bigenda gute barakurutsa wallahi mumaze no kuyoberwa intuza kwera amagambo y'intuza barakurutsa Rasul sallallahu alayhi wa sallam no mubyo yakoze bigaragaza ko abo bantu ni nk'uburozi bagendaga ariko bo bakabumira ku giti cyabo batabizi kuko kuri muri uko kuvuga bagenzi babo ni nk'uburozi baryaga arababwira barihaga bararuka barutse ibipande by'intuza by'inyama zimeze nabi zinuka zaboze zifite amashyira
nibwo abwiye abantu arababwira ati aba uko mubabona icyo bakoze icyo bagombaga gusibaho cya halali ntago bagikoze ahubwo bagikubasibye mu bintu bya haram batakagombye kugira ngo bakore kuko Islam itubwira ko kuvuga umuntu ni nkaho urimo kugira gute ni nko kurya inyama ye hari umwisilamu mwari mwumva yari inyama yundi ni haram mu idini yacu ntabwo byemewe ni haram ninde uba wifuza kurya inyama ya mugenzi we nta n'umwe al-ghiba an-namima al-kizib kubeshya umwisilamu yemere kubeshya mu kwezi kwa Ramadan ukaza wallahi ngo ninuza ngo ni umugaryo namukubitaga biremewe ntabwo byemewe uwabikoze abari iki uwabikoze noneho anabikoze afite n'icyo gisibo abikoze afite icyo gisibo murumva ukuntu uko bimeze Allah subhanahu wa ta'ala aratubwira ngo iki ya ayyuhallazina kunu ma'a as-sadiqin mujye muba hamwe n'abantu b'iki babanyakuri Rasul sallallahu alayhi wa sallam baramubajije bati umwisilamu yakwiba ngo byashoboka umwisilamu yakora iki ngo byashoboka barabo ngo bageze ngo umwisilamu yabeshya ngo amaso yarahindutse ishusho arahinduka rwose ararakara cyane ati al muslimu la yakzib umwisilamu ntabeshya nubona umuntu arimo kubeshya uzamufate nk'iki uzamufate ko atari umwemera kubera iki kubera ko ikinyoma gishobora koreka iki gishobora koreka urugo rwawe umuntu ahagaze hano ari urasibye na warasibye twabivuze mu musigiti wenda turibaza ngo shekha yumvise ibyari byo yabitubwiye ariko turabyumva akagenda akakubwira ati uzi ibyo usanze hariya ati wa musore umwe wari inshuti yawe musanze mu rugo rwawe yifungiranye n'umugore wawe ugashyiraho na za wallahi muri uku kwezi kwa Ramadan wabigenza ute icyo gisibo waba ukikibuka waba ukikibuka uravuga uti mwana haramu buriya ari mu ndebe ngewe ukagenda wenda shayitani akagira gutya akamuzana wa wundi ukabona koko arasa n'umuntu utunguka mu nzira iva hehe iva iwawe ukavuga utari kuzi ko ibyo kanaka yavuga gatambeshyaga buryo la ilaha illallah ukagira gutya ukaba wamufashe mu mashati buriya shayitani nubwo tubwirwa ko amashitani arasibye ariko mu masaha cyenda mu masaha kumi iyi somo itangiye ubu ngubu ntabwo mwari mwabyumva ugera gutya watunga umuntu agatoki gusa akaba yashobora kuza akaruzamukiraho namu icyo rero urumva ko kiriya kinyoma kigiye gute kigiye gusenya iki kigiye gusenya umuryango umuntu ashobora kugenda akakubeshyera ku muntu w'inshuti yawe wenda wari ukugiriye akamaro muri kiriya gihe umubano wawe nawe ugira gutya uracika arakubwira ati no mu kimenyimenyi mu byo uzabona kuko bimera nk'intuza nk'aba bapfumu b'ibinyoma akavuga ati mu kimenyimenyi mu byo uzabona uzarebe niyo umubwiye kuko wenda yarabapimye
atuzamubwire ngo mujyana hangaha naho kwa kanaka wenda ziko ariho yakuraga intuza rizika azagira gute uzabona atangiye kugira ingingimira nakora juste gato uvuge uti uti nubundi bari barakum bari barakumbwiye ntago ariyo nchuro yawe yiki ya mbere mu byo twavugaga byo kuvuga ururimi rwacu muri iki gihe cy'ukwezi kwa Ramadan ugira gutya hari umuntu uza kuko Imam Malik bari baramubwira bati uzi ibyo kanaka yakuvugaga aramubwira ati billahi al-azim shaytani nta wundi yabonye yatuma usibye wowe eh shaytani niwe yabonye muntu w'igitangaza aramutuma nubwo n'umuntu aza kubwira amagambo nkayo ujye umenya ko ari shaytani kuko minal jinnati wan nas naam ikindi ni gute iyo umuntu akubwiye nabi kugira ngo agukurureho intongaje muri uku kwezi kwa Ramadan wakora iki niki rasul sallallahu alaihi wasallam yatubwiye twakora niki naam eh ku kujundika amazi aravuga ngo nukujundika amazi turabihurira turabyemeranya hora naam aha iyo aje uramubwira uti urageza ubwiyo ubwino ntiburagira gute ariko ntabwo muziki nyarwanda urageza ubwiyo ubwino ntabwo buragira gute ntabwo mure ariko aravuga ngo iniswa imuntu uzamubwira ngewe ndasibye bwana ngewe ndasibye ubu se tuvuze ngo kugeza ubwiyo ubwino ntiburera mwakumva ariki n'ubuki bageze nubuki na amamera amamera barayagesa nuburo kugesa uburo iyo buri muntu uza bukiri mu murima iyo bajya kubuca bakoresheje icyuma bavuga kugeza ugesa ubwiyo ubwinaha ntabwo buragira gute ntiburebe ariko hari uwo wabibwira nanone atansiyo akaza akavuga ati urumva nuko urimo kumbwira uko nguko akaba yagufinya akagufata mu ijosi eh naam isomo yacu rero tugomba kuyibungabunga kuko shaitani buri gihe abaturebera abatugirira ishyari aha ngaha turimo kunguka kandi we ntabwo abyifuza niba tuvuze amatwi yawe agomba kugira gute amatwi yawe nagomba gusiba kuko ibice bya byose by'umubiri bigomba gusiba kutumva ibintu bibi umuntu araje aje kugukubita inkuru aje kukubwira ibintu mwiyame atakwanduriza iki atakwanduriza saumu yawe kubera iki bavuga ngo n'amazuru yacu agomba gusiba ni ukubera iki na ninde wambwira ninde wambwira ese biremewe ko tugenda dukubita dukubitiriza izura hose aho tubonye hose eh eh twebwe ntabwo turi nyakabwana ku buryo twakwiye twagenda tugira tumeze nk'aho turimo guhunahuna dukubita izura birashoboka se eh ariko nuko hari n'ibintu bitagomba kugira gute kutureshya dukoresheje iki amazuru yacu eh hari wari usanzwe wenda amenyereye ikintu yagira gute ati eh ibyo bintu byose tugomba kugira gute ni ukuvuga ko tugomba kubisiba amaboko yacu agomba gusiba gute amaboko yacu amaboko yacu agomba gusiba gute naam ati kwakira ibiri halali tutakira ibiri haramu turemeranya mwese
nta kindi mwumva yashobora kuba ubu turimo kuvuga ku bice by'umuntu ibi ni ibintu bigize sawum kugira ngo iza nama urugero gusuhuza umugore utari wawe wenda ukamufata mu ntoki ukagira ngo ukamunoje sibyo ukagira ngo ukamunoje ni aha ninde wundi watubwira ikindi ninde nama gukora ibyo ubonye byose ubuse n'umuntu wasize hariya hanze inkweto ntimwabonye ko izanjye nazizanye hariya buriya nazibikije imamu imamu niwe nazihaye kuko iyo nizera ko abantu bafunze ijana ku ijana nari kuzisiga hariya ku irembo nari kuzisiga ku irembo ariko kubera ko nzi ko hari uwafunze kuntu uza akunda gusa atafunze hehe mu maboko ye atagize gute nayo atafunze akagira gutya reka twe kuvuga ko akazi deplace akazi kura akazi jyana handi da ibyo se ibyo byo biremewe ntago muri islamu byemewe ariko wallahi nubwo tubivuga ntago ari urwenya bishobora kubaho ni nk'uko bishobora njye sinizera ko umuntu wasibye igisibo cye yakozemo iri ni ishoramari wallahi iki gisibo cyane uko mu byumva ni ishoramari ubu ngubu nk'uko ubyara umwana ukamukora n'iki ukamukoramo ishoramari ishoramari ukoramo ni iriya umurira minervari uramwigisha ukagira gute ukavuga uti imana nimufashe igihe azaba amaze gukura ari umwana wenda uzagira gute uzagoboka abo babyeyi zivuga ngo kubagoboka mu bindi hari igihe umubyeyi azaba atagifite ingufu aza wenda akamuterura akagira gute urumva iryo ni ishoramari natwe iki gisibo cyacu ni iki ni ishoramari turashoye nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala azaduha ibihembo ntabwo twarangije kuri bya bintu kudepurasa ikintu gutwara ikintu cy'umuntu wakoresheje akaboko niba nagiraga gutya nari mfite intuzi telefone nk'ubu ngubu mureba aho isilamu ikomereye ubu twayifata gutya ukayishyira imbere yawe twese turasibye ukagira gutya Allahu akbar ukajya sijida wagaruka wayisanga mumbwire nama wayisanga ubu abarambwiye ngo ubu wayisanga takbir Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamd wallahi mureke imico nk'iyo tujye tuyisigira abantu b'umwanda kandi umwisilamu ntabwo ari iki ntabwo ari umuntu w'umwanda kuko ibikorwa nk'ibyo aba ari iby'umwanda baravuga imamu maliki umuntu w'umujura yarebye umugore yanyuze ku mugore nk'aba babunze udutaro aragenda yiba imbuto ziriho araza nk'uko navugaga abantu gufuturisha abantu yarumvise hari hadisi hari aya ivuga ngo uzaba akoze ikintu kimwe cyiza azajya duburirwa akubirwa inshuro zingahe icumi aragenda yiba ya matunda araza atanga sadaka nk'uko nahagarara hariya ku muryango ugiye kwinjira igihe cya magharibi barangije gutora azana ntifata fata arangije arayabaha ariko Imam Maliki aba aramureba gutya biramutangaza noneho aza kuza kumubaza ati mu bantu wantangaje biriya wakoraga ni ibiki ati none se ntabwo Allah avuga ko n'intumwa avuga ko uzakora ikintu kimwe cyiza azakubirwa inshuro cumi ati nanjye nabikoze kugira ngo Imana izanduburire
aramubwira ati kazabta wabeshye wowe. Ati kuko mu gihe cyo wibaga ziriya mbuto zuriya mugorwa uriya muntu nyakugorwa Allah yakwandikiye inuza ibyaha ko wakoze ibyaha. N'igihe cyo watangagamo sadaka n'ibyaha n'ibyo yarakikwandikira ko wakosheje, nibwo amubwiye ngo inna Allaha tayyib la yuhibbu illa tayyiba. Allah subhanahu wa ta'ala nta mwanda agira, ni umunyasuku, kandi byakunda byose biba biri hehe, biba biri mu isuku. Murabyumva? Hey, ntago niba twavuze ngo umuntu azabona isawabu bitavuze ko uzaca umuntu muri humye muri uku kwezi, usibye no ku kwezi kwa Ramadhan, kuko ibihano muri Islamu byo birakarishye cyane kugira ngo ikure ibyo bintu. Ibyo rero nibyo twavugaga byaki bya kwa kuboko. Igihe cyo wabatiye ukuboko kwawe ugakubita umuntu urushyi biremewe? Ntago byemewe. Nawe uku kuboko kwawe ni ukuvuga ko niyo ngabo yawe ukoresha gukora ibyiza, kandi kukagira gute kugakora ibibi. Tugomba kugukoresha mu nzira nziza. Ibirenge byawe, amaguru yawe, nimumbwire noneho biti ibirenge, twavuze ibice byose byacu by'umubiri, ibirenge bikosheje hehe? Ninde wambe urugero? Na gukosa kw'ibirenge, ubu si ibirenge byawe wicaye aho ngaho nabyo byakosheje se? Ose twaza tukabicyatura? Ntabwo twa na Yego, yabuze ati nko kujya gusura abantu nk'iki. Ariko noneho turebe, niba twavuze ngo ibirenge birasiba birya ifutari, birya idako, mumbwire niba ibirenge birya ifutari birya idako byasibye bite? Nicyo nshaka kumenya. Nama niba wabijyanaga mu bikorwa bitari byiza, uragiye n'urugero, ugiye gutongoza umugore hariya, uramwibikiye ku munsi w'iraidi, sibyo? Uramwibikiye ku munsi w'iraidi, ibyo ngibyo urumva aho wagiye ni ahantu haherisi? Niba ari ikintu wagiye kugira ngo ujye gusura, ushaka kugira ngo urebe ukirokarize umenye aho kiri, ku iraidi uzajye kugira ngo uzagitware ukibe, uzakora isura. Nk'uko bajya bavuga wenda ngo muri cyamunara mujya mubyumva, bakavuga ngo abantu bashaka imodoka nk'izi ngizi ziterwa cyamunara bashobora kuza bakagira gute bakazisura ahantu ho ziri muri parikingi. Noneho nawe ugakora akazi nk'ako ngako, ukava aha ngaha ugiye runaka kugira ngo uperereze ikintu gihari, noneho ku munsi hari n'ushobora kwibeshya akavuga ati se ko namaze kurya ifutari hari ibyo ntibujijwe? Niba twariye ifutari biriya byose ntitwabikora? Na twabikora? Ntabwo twabikora. Uyu turi muri sha Ramadhan, ariko n'igihe kitari sha Ramadhan. Aha ngaha igituma twatinda cyane ni iki? Ni uko Ramadhan ari madrasa, ni isomo tugomba kwifatamo rikaduha umurongo, umuyoboro. Ibyo uvuyemo hano byose bikazaguha imyitwarire, uburyo uzitwara.
bikagufasha no mu gihe uburamagwari n'imfashanyigisho ikwigisha uburyo uzakora uburyo uzabana n'abandi uburyo gahunda zawe zo mu buzima bwawe zizagenda nam twabirangije biriya ibyo by'ibirenge nam none se niba uhagurutse ahangaha ukagira runaka ugiye kugambanira mugenzi wawe ibyo byaba byemewe ntabwo byemewe niki si haram niba Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ati ku munsi w'imperu tuzavugisha amaboko yabo iminwa yabo amaguru yabo mbese ibice byacu by'intuza by'umubiri ni ukubera iby'iki ibyo twakoraga hano ku isi nam ubwo turabirangije se nawanyibutsa ikindi dushobora kuba tutagize tutashyize aho ngaho na nini kuko nababwiye ngo ibi bintu ni ibintu bya ni ibintu shingiro kuko nam na kwicara mu gitaramo kidahesha abantu icyubahiro wagiye ngo ndimo kugira gute ngo ndimo kubatera umushahara urasohotse hano mu musigiti uragiye uhagaze hariya ngo urimo gusetsa abantu kandi uburyo bwo basetsa ni uburyo urimo gutaka iki urimo gutaka abagenzi bawe urabavuga ibitabari ibyo nama ninde watwibutsa ibindi ninde watwibutsa nama nama ubwambure ubwambure bwacu tushobora kugenda tububunzabunza gusara n'ubundi nubwo n'ikindi gihe bitagize bitemewe ariko buri gihe tugomba kwirinda irari ryacu ubu aha ngaha niho uba intwari gute kureka roho yawe nafsi yawe ukayima iki ukayima bya bindi byo yifuzaga kuko roho y'umuntu buri gihe yicara imwoshya kugira gute gukora ibibi ukagira gutya ukamera nka wa mwana usibye umwana mutoya ugize nk'imyaka itanu umuba wigana iwabo kubera ko abona bafunze yahura n'umuntu yamubwira ati nkugurire bombo akabombo yakamugurira akagira gutya akakarya yagera mu rugo akagaragaza ko akigize gute kwafunze natwe se aho iyo niyo yaba ariyo somo yacu nababwiye ngo tuyibungabunge bavandimwe ba isilamu ikindi ni iki na umutima mwiza ubundi iyo dutangira gusiba nubwo muri biriya bice twavuga iyo dutangira gusiba tugomba kugira aniya niya ni ukubigambirira kera buriya hari ibyo twajyaga tuvuga bakaza kugira kudusinyisha ngo na wayitu sawumu gada n'abandi baravuga ngo gadi ngo aniadai miniyawumi sawumu ramadani ngo hadihisana ngo faradu alayina lillahi ta'ala imani wa ihtisaba walhamdulillahi rabbil alamin ariko nubwo abantu bavugaga ibyo bintu wasangaga no ku mutima maskini bagize gute babifite kuko ari ngo na wayitu ngo nashyizemo niya yo gusiba somu gada mu cyarabu n'ejo nubwo bivugiraga ngo gadi nawe tusaba umugadi ngo hano adayi nyine ko ngomba gukora shari ramadani buri gihe twagombaga no gushaka umwarimu ugomba kugira gute ntabwo twavaga muri koro muri ntuza muri tarawe batari bagira gute batari batumuwiriza murabyumva
ntabwo twavaga muri muri tarawa y'abatari batunubirize cyangwa se nubizi mu rugo mu gihe kidaku abana ukagira gutya ukaba wagize gute waba nuwirije bas ubwo umuntu akaba niya ye yayifashe ariko ubundi niya igomba kuba hehe ku mutima murabyumva ukwezi kwawe ni kukamenya ko washizemo niya yawe wabigambiriye ko ugiye kugira gute kugiye gutangira igisibo cya Ramadan ubu iyo mubona uko turiho gutya murabona turi muri muduyi ubu muri uku kwezi kwa Ramadan murabona turi muri muduyi sinzi niba ari uko navuze wenda mudi uko mubona tume murabona tumeze gute buri muntu yishyira mu mwanya avuga ati nari natangira Ramadan numvaga meze gutya nangiye Ramadan numva meze gutya hagira ubidushushanyiriza nama arumva tekanye atuje naham aho nakumvikana nawe ijana ku ijana nawe wowe uriyumva uti na urumva ufite ituze nam ubuko mubona twicaye aha ngaha turasa n'abagiye mu bundi buzima ubu turi mu bundi buzima butari bwa bundi twari tugize gute butari bwa bundi twari tumenyereye kuko uzumva igihe cy'uzaba utasibye nibavuga ngo ukwezi kwabonetse hariya watangiye gusiburuka uzumva umeze gute uzumva usa n'umuntu wari uteretse ahantu wari utekanye uvuyemo ugiye ahantu hameze gute ugiye ahantu hatari heza nuryama ukabyuka saa mbiri izajya kugera wumva umeze gute ushakishaho wabona iki wabona ka cyayi n'umugati ko ushobora kubibona n'undi nawe ashaka akantu ko yagira gute ko yari saa sita bigenda gute usanga umuntu arimo kugira gute arimo guhungetwa ariko ubu ngubu ubu wallahi muri muri garanti ya Allah subhanahu wa ta'ala ubu abenshi mushobora kuba mwicaye n'aha ngaha mutazi n'icyo muri bufuturo ntibishobokara ariho biza kunganisha kuri ya ngingo yacu twavuze hariya ataza ahari bufuturo ariko hari wasiwasi biguteye hari umutima ugize wumva biguteye uzi uko bigenda kose tu uri buze kubona ifutari uko byagenda kose kandi ntago agatima kawe kameze gute karimo kure areha urumva utuje muri wowe urumva utuje muri wowe kubera iki kubera ko Allah subhanahu wa ta'ala uku kwezi yagushyizemo ikindi kintu kidasanzwe washobora kubona mu yandi mezi ari naho anatubwira ngo wa antasumu khairu lakum ngo ni musiba ni khairi kuri mwebwe ese mufitiye nyagasana kamarora hari icyo bimwongeraho mu bwami bwe Allah jalla jalalu twebwe ninde ushobora kumbwira akamaro bimufitiye nam biguha gutekana ugatuza nam koza imitima yanyu nam kugira gute kubaha itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala ndabivuga ari uko mbonye hari unsubiza simvuga ngo icyo nshaka ko nama kuko Allah aratubwiye ngo antasumu khairu lakum ni musiba ni kheri kuri mwebwe ni byiza kuri mwe ntabwo ari kuri ni byiza kuri wowe na ni umuti aha abigushijeho
avuze ko saumu junna ni urukingo ni umuti nuko ufata izindi nkingo zikurinda iki zikurinda ibyuririzi ubu turimo gufata iki ubudahangarwa na hari kintu washaka kuvuga na n'urufunguzo rw'umuryango wa Rayan ariko urufunguzo rw'umuryango wa Rayan urumva aho ngaho nibihembe ariko niba warantasumu khairul lakum ni byiza kuri mwe ubwo ni byiza gute n'ukuvuga ko no ku buzima bwanyu saumu igisibo gifite akamaro kuri wowe cyane kuko ibyo turya ubundi ni nabyo bitworeka urya magi ashobora kuba ari intungamubiri ariko ukayarya nanone ashobora kuvamo iki ashobora kuvamo icyakoreka iki umubiri wawe ntawe babuza kunywa isukari icyayi kigira kirimo isukari aba yabaye icyongo ubusawumu sawumu buniki twavuze ko turimo kwibonera ubudahangara ariko ni n'urukingo ariko nanone ubu ngubu turi hehe turi kuri regime ubu turi kuri regime kuko twaryaga mu kaduruvayo tukarya mu bintu bidafite tukabirya ariko bidafite imipango bitagererane noneho somu iri byo tuvuga Quran Allah subhanahu wa ta'ala abibwira abayisilamu hashize imyaka 1000 na ariko ubu ngubu na siyanse aho ubumenyi bugereye ubu bavumbuye babwira abantu ko byibuze ko umuntu yari akwiriye kujya asiba nka kabiri gatatu mu cyumweru twe rero ntawe ubitwigije hari ubitwigije kandi Allah subhanahu wa ta'ala yaramaze kugira gute yaramaze kubiduha akabitwereka atubwira ati wa anta sumu khairul lakum ni musiba ni khair kuri mwebwe khair rero ni iyihe khair ni ingi abantu barwaye diabete abarwaye ibifu muzababaze muri uku kwezi kwa sha Ramadan baba bameze gute diabete iriyongera cyangwa oya ndabona mwebwe se ko ntabayirwaye barimo muri ntarumikwa rwose nta muze mufite nama ariko noneho uwashobora uko mwumva iyo muganire na bagenzi banyu bababwira ngo iki nama ntagira krize nk'uko yari agize gute nk'uko yari asanzwe hari umuntu urwara igifu wenda wicara yifashe gutya buri gihe ugasanga muri mwezi Ramadhani cyamubujije amahwemo ngo kubera ko yasibye kala hasana wallah ntago bibaho na gato n'urukingo hanyuma urwo rukingo niba Allah subhanahu wa ta'ala atubwira ngo gusiba ni byiza kuri mwebwe ubwo se twabikinisha ra ntabwo dushobora kugira ngo tugire gute tubikinisha twahereye mbere tuvuga ibigomba gusiba tuvuga intuza akamaro kari muri ibyo ngibyo byo gusiba ngaho nihagire nanjye umbwira ikindi ubu turimo ubu nanjye mu kanya ndaba intuza ndaba umunyeshuri mukaba abarimu tukagenda tugira gute ariko si ibintu twikuriye mu mutwe gusa nama niki kindi twibagiwe kuri sawumu ikiduha imbaraga idutera ikidufashaho
bagabo mwashatse umumago yanyu ntibigenda nibimeze neza ubu hari ituze hari umutekano hari umugabo wabasaba ati haragahoraho Ramadan nkuko nanone hari umugore nawe usaba ngo haragahoraho iki Ramadan kuko iryo tuze rye agize gute ararifite kubera iki kubera situation uko mu rugo hajyaga habaga hagize gute hameze niba ari uwapfaga ikijumba nawe niba ari uwagiraga gute nawe mushobora kugira gute ubu ngubu ntacyo ntago mwagipfa ariko niba harimo umuntu akavuga ati cya kijumba ko ntakibonye ku ifutari we mucezi we bimeze gute wagishyize iyo ni khatari hari ibintu ubu muri uku kwezi kwa sha Ramadan turenga tugomba kwitoza tugomba kubamo ubwo buzima tukagira gute tukabumbamo muri iki gisibo cyacu cya Ramadan kwavuze imyitwarire nta kindi kintu naba nibagiwe na ngo aravuga amashanete myambarire ariko masha Allah wallahi iba haragahoraho Ramadan wallahi haragahoraho Ramadan kuko ituma tugenda neza pe wallahi Allah aratinyitse kwa ukwege aratinyitse cyane ubu hari umuntu ukareba wagira gute wamunyerera ukagwa kubera uko yimereye gute nibyo rasuli yatubwiraga ngo umubwira ngo inni swaim sibyo ibyo bice yagiye agira gute yagiye abikora none se hari icyo twatangiriyeho cy'abantu bya bindi by'ubwisungane ubu nibande uko turi aha ngaha twiteguye kugira ngo kuko ahandi ahandi wallahi izi sawabu sawabu murazumva sawabu zifi nindu zitanga sawabu zitangwa na Allah amafaranga umuntu ntiyayaguha ubu nshobora kukubwira nti uzaze nguha amafaranga naza nkakubwira ngo uzaze nguha isawabu se isawabu se naziguha nzikuye he kuko nyiri kuzitanga n'umwe Allah jalla jalalu ni nacyo gituma mubona turi muri uyu musigiti iyo tumenya ko hariya iyo tumenya ko hariya hari umuntu uzitanga twari kuba tukira aha ngaha twari kuba twasohotse tuzi ko hari uwadutegereje hariya arimo kugira ariko Allah n'abamalayika be bari hehe muri iki cyicaro twicayemo iki cyicaro twicayemo si icyicaro kirimo sawabu ubu turi ku murage w'intumwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam turimo kuzungura turimo kuzungura nuko Abi Hurayra radiyallahu anhu shaje kuvuga kuri iki cyicaro umuntu kirimo yanyuze ku bantu bari hanze barimo gusaka bakamu isoko arababwira kuri iryo ruhande hari umusigiti nk'uyu arababwira ati ko muri aho ngaho mwebwe murimo kurwana ibyo bintu kandi hariya mu musigiti nasizemo abantu barimo kugabana barimo gufata iki umurage w'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam barimo kuzungura
abagabo bagiye batarwiyambitse. Buriya muzi ukuntu dukunda ibintu byo kuzungura, dukunda ibintu byo kuzungura. Bagiye batarwiyambitse barirukanka bajya mu musigiti. Hari wari urimo kuvuga ati ndafata ikiremba cy'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya juba yambaraga basi nanjye nzayambare, ya kanzu yambaraga nanjye nzayambare. Bagenda bahindukiye ibyo ngibyo, baragenda bahageze basanga umuntu aricaye gutya n'abandi bicaye nguko, uko nguko mwicaye. Barimo murimo kumviriza iki? Barimo kumviriza amasomo. Hanyuma barareba bati se Abi Hurayra yarasaze, byagenze gute? Bimwe yatubwiye ko ntabyo tubona hano. Buri muntu akajya agira gute? Akanyerera pyo, akanyura, buri muntu akanyuraho. Arongera agarutse ahura nabo, arababwira ati bitese ko nongeye kubabona aha ngaha. Gaburishi kwa kuzungura, uko nababwiye ko mujya kuzungura intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nta bintu mwabonye? Baravuga bati hapana, wowe bana wowe wazaga uradukubita intuza, niba ari umushari, niba ari iki byose, nta kintu twahasanze. Aravuga ati mu musigiti mwabonye iki? Nta bantu mwabonye barimo kugabana? Bati reka reka reka, mwabonye iki? Ngo twabonye ngo umuntu wari urimo kwigisha, ngo n'abandi bicaye ngo barimo kumvira. Arababwira ati haza mirasi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ati iyo ngiyo niyo mirasi, niwo murage w'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubu namwe hano murimo gufata iki? Ku murage w'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuko turimo kwigisha ku magambo y'ingirakamaro, uburyo wakwifata, uburyo wakwitwara ntuhure n'ingorane kuri iyi si, ukabaho mwituze nk'uko uriho muri iyi mwezi Ramadhan, no mu buzima bwawe bwa buri munsi bikakubera umuyoboro n'umurongo ugenderamo. Icyo rero nicyo tugomba kugira ngo duharanire cyane, turwanire cyane, tukirimo. Kuko niba nta kintu Allah subhanahu wa ta'ala yashyizeho atazi ko kigize gute, kidufitiye akamaro, nk'uko twabonye ya aya, nta na kimwe. Ariko kitugirira akamaro ryari? Kitugirira akamaro ryari? Amazi akugirira akamaro ryari? Mu gihe cyose cya ngombwa. Yaba ku mubiri, amazi akugirira akamaro mu gihe wagize iti wayakoresheje, ku byo wari ugize gute, ku byo wari ukeneye, wari ufite icyaka urayanywe, uravuze utahu, wari ufite icyuya uriyuhagiye, wumvise umubiri wawe wongeye kugira gute. Ramadhani nayo itugirira akamaro ryari? Kuyumva ko ari Ramadhani gusa na mu gihe cyo wayibayemo nayo ikagira gute? Ikakubamo. Kuko ntiyakubamo utagize gute? Utayibayemo. Turabyumvikana bavandimwe b'Abayisilamu? Ndabona amasaha asa naho tujya tugana ku musozo, kuko sinari namenye igihe cyo bakoresha hano. Ibyo ari byo byose, buri wa kabiri iri somo tuzajya turigirana insha Allah. Dusabe nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala akomeze kudutera inkunga. Hari icyo ushaka kubaza? Ibijyanye n'imbabazi,
nani ibyo byose tuzabizamo kuko turi mu kwezi kwa Ramadan turavuga ibintu birebana n'iki na Ramadan nam ngira ngo niba wizi twabanjije ku bintu cyane cyane ibyo niba twavuga ngo tuyibemo kugira ngo nayo itubemo twagombye kuyibamo tuzi cyarike ngira ngo ndumva ari ibyo ngibyo aba nabashimira mbikuye ku mutima umwanya wanyu mumpaye mwigomwe iki gihe cyanyu mwari mufite ibyo mwagakoraga byo mwagombye gukora ariko ubu ngubu nyagasani niwe uzabihembera njyewe ntasa wamufite ni uzabahemba wenyine Al-Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanirrahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وقعودنا وتوباتنا يا إله الأولين والآخرين وأورثنا الجنة مع المحققين برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على من تشاء قدير اللهم اصرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على من تشاء قدير اللهم اصرف عنا سوء بما شئت كيف شئت إنك على من تشاء قدير يا نعم المولى ويا نعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يفعل الله ما يشاء بقدرتي ويحكم ما يريد بعزتي يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين